uruzabibu ndaruhishurira ibibazo biri ku bantu. Simubwiye ngo ajye kwaka ibiguzi, simubwiye ngo agire icyo akora yake wa muntu runaka mutumyeho, ariko uru ruzabibu agasuzuguro rwangiriye namara kurutuma rwagerayo rugatangira rugashaka kwambura rwa ruzabibu rutumweho, rukavuga ruti mpa ibiguzi kugira ngo mbashe kukubwira ibyo iyera yisumba byose ikuntumyeho. Tubahaye ikaze kuri agasuda TV. Haleluya, turabasuhuje bakundwa mukunda gukurikirana ibiganiro bica ku Gasuda TV. Nanone kandi uyu munsi twishimiye kongera kuba ikiganiro ariko kijyanye n'ibibazo bamwe muri twe mwagiye mutubaza. Hari abantu batubajije bati ese bamishakira ndamu baturuka he? Kuki Imana ibareka ngo babe mu itorero? Ese kuki baza mu bera b'Imana, baza mu bakijijwe? Iki kibazo mwarakitubajije, uyu munsi rero turagira ngo tubashe kukibasubiza. Turagisubiza rero twifashishije ijambo riri muri gitabo cya Yesaya, umuhanuzi Yesaya, ibice 5. Turahera ku murongo wa 2. Ni amagambo avuga ku ruzabibu. Ni ijambo rigiye kudufasha kugira ngo wowe wibazaga iki kibazo, wowe watubajije iki kibazo, urahita usobanukirwa, ndabyizeye 100%. Ugumane natwe rero kugira ngo iki kiganiro kibashe kukunyura. Haravuga ngo reka duhere ku murongo wa 1, nibyo byiza kugira ngo ubashe gusobanukirwa akantu ku kantu. Umurongo wa 1 Yesaya ibice 5 haravuga ngo reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe. Umukunzi wanjye yari afite urutoki rw'uruzabibu ku musozi urumbuka, ararutabirira arurimburamo amabuye, aruteramo insina y'uruzabibu n'ubwoko bwiza cyane, arwubakamo inzu y'amatafari ndende, acukuramo n'urwina, nuko yiringiraga ko ruzera inzabibu ariko rwera indibu. Yemwe mwa baturage b'i Yerusalemu mwe, namwe bagabo b'i Buyuda, nimudukize jyewe n'uruzabibu rwanjye. Ikintu nari nkwiriye gukorera uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe? Ko nari niringiye ko ruzera inzabibu, niki cyatumye rwera indibu? Noneho rero reka mbabwire ibyo ngiye gukorera urutoki rwanjye. Nzasenya uruzitiro rwarwo maze rwonwe rwose, senye n'inkike yarwo runyukanyukwe, kandi nzarurimbura, ntiruzahingirwa, ahubwo ruzameramo imifatangwe n'amahwa, kandi nzategeka ibicu bye kurugushamo imvura,
urutoki rw'Uwiteka Nyiringabo ari inzu ya Isiraheli n'Abayuda, n'insina yishimiraga, yabiringiragamo imanza zitabera, ariko abasangamo kurenganya, yabiringiragamo gukiranuka, ariko abasangamo umuborogo. Mane tugirire neza. Aya magambo rero si menshi cyane, kuko ikintu dushyize imbere cyane ni ukugira ngo tujye tuvuga ijambo rimwe, ahari wenda abantu babashe kuryumva, kubera ibintu abantu benshi baba bafite mu mutwe. Niyo mpamvu iyo babwiye ibintu byinshi, iyo basomeye ibintu byinshi birabaremerera. Uru ruzabibu rero, uyu muntu yari afite umurima mwiza, umurima urumbuka, arangije akuramo amabuye ateramo uruzabibu. Mane tugirire neza. Muri icyo gihe cyo gutera uruzabibu, ngo yiringiraga ko ruzera inzabibu nziza, ngo ahubwo rwera indibu. Mbese ibi bishatse kuvuga iki? Hari abantu bagiye basenga Imana bayisaba agakiza. Turimo turasubiza ikibazo kivuga ngo mbese bamwishakira ndamu kuki bari mu rusengero, kuki bari mu bera b'Imana? Icyo ni cyo kibazo turi kugusubiza. Noneho aba bamwishakira ndamu basenze Imana kubw'akaga kari kabariho, kubw'intambara n'ibigeragezo byari bibakikije. Barangije batakira Imana ngo ibatabare, nibamara gukizwa bazayikorera. Ariko muri icyo gihe cyo kumva isengesho ryabo, Imana irinota ahantu, imaze kubyandika, igera igihe cyo kubasubiza, ibaha agakiza. Imaze kubaha agakiza, ibasogongeza iby'ubwami bw'Imana. Imaze kubibasogongezaho, aho kugira ngo bambare imbaraga bakumbure icyo gihugu bumvise babwirwa, ahubwo bera indibu. Mbese bagendera mu by'Imana itari yiteze ko bazagenderamo, itashakaga ko bagenderamo. Mbese aba bamwishakira ndamu ni ubwo buryo bageze mu rusengero. Ni abantu bari bakijijwe, ariko baza kugwa bava mu byizerwa bitewe no kurangarira imari cyangwa se ubutunzi bw'iyi si. Aba bamwishakira ndamu rero bameze nk'uru rutoki, nk'uru ruzabibu rwarahingiwe, rwakijijwe ibyaha, rwakuwe mu isayo, bakuwe mu bintu byari bibaremereye. Hari abantu benshi barabajura, baravuga ngo twiba kubera ubukene, ariko ngo nituva muri ubu bukene ntabwo tuzongera kwiba, natwe tuzakizwa neza 100%. Ariko Imana irangije ibona iryo sengesho ryabo rifite intego, ibagomororera imigisha, ibafungurira amarembo y'agakiza. Irangije ibafungurira amarembo y'umugisha kugira ngo batongera kugira ya mpamvu ibatera kujya kwiba. Aba bantu rero Imana imaze kubafungurira ayo marembo y'umugisha kugira ngo ibashe kureba ko baronka agakiza, aho kugira ngo binjire muri ako gakiza, bahagarare muri ako gakiza, ahubwo batangira kugendera mu bwenge bwabo, batangira kugendera mu byo bishakiye, batangira kugendera mu uko babyumva. Mbese ibintu birakomera. Rero aba bamwishakira ndamu nubwo buryo bageze mu nzu y'Imana, nubwo buryo bananiwe guhagarara neza ngo bakizwe, nubwo buryo banze guhagarara mu buntu bw'Imana.
ariko hari icyo Imana irimo ibaburira muri aka kanya. Wowe mwishakira ndamu, hari icyo Imana irimo ikuhamagarira muri aka kanya, iragusaba guhinduka, iragusaba guhinduka. Iravuga ngo mbese mwa bantu mwe nimudukize nge n'uruzabibu rwanjye. Niki ntakoreye uru ruzabibu? Noneho bansabye ko mbaha ku butunzi kugira ngo batiba, ariko none aho kugira ngo bakoreshe ubwo butunzi kuko bagombaga kubukoresha mu kuri kwisumba byose, ahubwo dore uburyo batangiye kugenda muri izo nzira zabo mbi. Ubu ngubu rero ikintu ngiye gukora, ngiye kubaka bya bindi nabahaye. Nimara kubibaka, amahoro nabahaye ngiye kuyabambura. Imbaraga z'umwuka wera nabahaye ngiye kuzibambura. Buri kimwe cyose bari bafite ngiye kukibambura. Yesu atugirire neza. Bamburwa buri kimwe cyose bahawe n'Imana, bamburwa impano bahawe n'Imana, bamburwa amahoro bahawe n'Imana. Barangije bamera nk'ibishushungwe cyangwa se bya bintu bahuramo ibishyimbo bikavamo ibishyimbo, bigasigara biri aho ariko ntacyo bimaze, byarumye. Abo bantu bari aho ngaho ariko bari aho barumbaraye bameze nk'ibyo bishishwa by'ibishyimbo ariko bitakigira ibishyimbo. Noneho nyuma yo gusigara barumbaraye nk'ibyo bishishwa bitakigira ibishyimbo, ntibagira aho bajya, ntibagira n'aho bava. Satani rero ahita abegera, atangira kubashyiramo bwa bwenge, ya soko y'ubwenge yari yarabashyizemo, atangira kuza noneho arayikuza. Hari umuntu ushobora kwibaza ngo mbese kuko ibyo byo bibaho Imana ikemera ko Satani yinjirira umuntu ukijijwe? Imana itugirire neza. Twese dufite aho tuba, dufite aho turara, dufite buri kimwe cyose, dufite uburyo turya, dufite uburyo twambara, kandi turabifite. Harimo ababifite bihagije, hari n'ababifite babona ko bidahagije, ariko imbere y'Imana ibyo ufite birahagije, kuko iyo uhagaze neza mu buntu bw'Imana ubona neza ko bya bintu ufite biguhagije. Noneho aba bantu bamaze kwamburwa ibyo bahawe, Satani rero atangira kubaha amahoro ari pirate, atandukanye na ya yandi bari bafite. Hano yavuze ngo, ijambo ryatubwiye ngo niki nari gukorera urwo ruzabibu nimudukize nge narwo. Ese niki ntarukoreye? Rwari rufite amakuru make se ku by'ubwami bw'Imana? Ese aba bantu nta makuru bari bafite? Oya, bari bayafite, narayabamenyesheje. N'ikimenyimenyi, hari imirasire y'umwuka wera yaje itura muri bo. Iyo mirasire y'umwuka wera yari iri kubamenyesha ko ubwami bw'Imana buhari nta gushidikanya. Hari ibimenyetso n'ibitangaza bagiye babona. Nabo ubwabo hari ibyo nabakoresheje, nabo ubwabo hari ibyo nabakoreye, ariko barabirenga, ntibabyitaho, ahubwo barakomeza basuzugura Imana. Aravuga ngo niki ntabakoreye? Nagerageje kubaha umwuka wera, nagerageje kubaha ihishurirwa, ariko iryo hishurirwa ntabwo bigeze barihagararamo. Iri hishurirwa ntabwo bigeze bashaka kurimenya.
iri hishurirwa ntabwo bigeze barikomereramo, ntacyo ntabakoreye, ngiye gukuraho uruzitiro bari bafite, urwo ruzabibu rwonwe kuko ntacyo rukimariye, ndarutuma aho kugira ngo rukore ibyo ruvuga ibyo ndubwiye, ahubwo rukajya kuvuga ibyarwo. Uru ruzabibu nduha ibikoresho ngo rukore, ariko kugira rubikoreshe rukajya kubyikoreshereza iwabo. Uru ruzabibu ndaruhishurira ibibazo biri ku bantu, simubwiye ngo ajye kwaka ibiguzi, simubwiye ngo agire icyo akora yake wa muntu runaka mutumyeho, ariko uru ruzabibu agasuzuguro rwangiriye namara kurutuma rwagerayo rugatangira rugashaka kwambura rwa ruzabibu rutumweho, rukavuga ruti mpa ibiguzi kugira ngo mbashe kukubwira ibyo yera yisumba byose ikuntumyeho, mpa ibiguzi kugira ngo ngukureho urwiri rukuriho. Abo bamwishakira ndamu rero nibwo buryo bagiye bagwa, bagiye bagoreka ubutumwa bahawe n'Imana, bagiye bagoreka ijambo ry'Imana uko Imana yari bahaye, ku bw'inyungu z'ibifatika, ku bw'inyungu zabo bwite. Bagiye batumwa kubwiriza ahantu, bagerayo aho kugira ngo bavuge ubwo butumwa bwiza, bafite Imana ishobora byose, bashobora kuyisaba ibyo bakeneye ikabibaha, ariko batangira gucogora mu mubiri, batangira kumva ko bagomba gutangira gushakisha kugira ngo babashe kubona ubutunzi bw'aha muri iyi si. Irabatumye ntibabwire ngo bajye guhembesha, ariko bo kandi bajyanye ubwo butumwa nibyo, ariko bagezeho barahembesheje. Hari umugabo witwa Sawuli, Imana yamutumye kujya kurimbura abamaleki, ageze muri icyo gihugu akora nk'uko Imana yamubwiye, yigiye imbere gato abahuye n'inka byibushye, intama zibyibushye, ibintu byose bisa neza. Satani atangira kumwinjira aramubwira ngo ibi bintu nubibika, nubirokora, uzabikoreshereza mu nzu y'Imana, numara kuba umukire uzagura imodoka ujye utwara abantu bagiye gusenga, ariko numara kuyigura ntabwo uzashobora gutwara abantu, kuko ahantu yaturutse ni mu buriganya bwa Satani. Arangije Imana iravuga genda urimbure byose, ariko uyu Sawuli ahubwira ngo arimbure byose, atangira kurokora ibiduhagira, ibintu bibyibushye, ibintu bimeze neza, bimeze nabi akaba ari ibyo akuraho. Atashye rero Samweli umuhanuzi w'Imana aramubwira ngo mbese wakoze uko Imana ishaka? Mbese ubutumwa Imana yaguhaye niko wabutwaye, cyangwa wagezeho wiyongereraho ibindi kugira ngo wibonere indamu? Ntacyo wiyongereyeho kugira ngo ubashe kubona ibiguzi. Bandi tugirire neza. Aba bantu rero nibwo buryo bagiye bava mu byizerwa, nibwo buryo bagiye bamburwa ikamba. Noneho bamara kubona bambuwe ikamba, niko kugira uburakari bwinshi, bagatangira kugotagota impande zose kugira ngo barwanye abera b'Imana. Nyamara benshi babikora nabo ubwabo batabizi. Cunga neza, urebe imyitwarire yawe mu gakiza, urebe imyitwarire yawe mu byo ukora, urebe niba utaratatiye igihango, urebe niba utaravuye mu isezerano, urebe niba icyo Imana irimo gutuma aricyo uri gukora, ntacyo wongeyeho nta n'icyo ugabanyijeho. Urebe niba ubutumwa iguhaye uri kurebana n'umuntu, niba ari bwo uhise umuha cyangwa niba ubuhinduye bitewe n'ishusho umubonamo.
hari igihe Imana ikubwira ibintu by'ahazaza biri kuri uwo muntu ariko bitari kuri ako kanya. Yesu atugirire neza. Iki cyiciro ni icyiciro cyo kugwa kw'abakristo. Nubwo tuvuze bamwishakira, watubajije bamwishakira ndamu, ariko bamwishakira ndamu ndagira ngo umenyeshe ko n'abakristo bari bahagaze neza, ariko igihe kigeze baragwa bava mu byizerwa, ariko baguma mu buriganya bwa Satani, baguma mu rusengero. Niyo mpamvu barwanya abera b'Imana, bahindutse abakozi ba Satani ariko mu buryo batazi. Ese baguye bate? Baguye muri izo nzira, nutwo tuyira bagiye banyuramo, bigeze aho Imana bakuraho amaboko, basigara ari nk'ibyapa, ari nk'ibintu by'ibiti biri aho mu nzira bidafite iyo bijya, ahubwo biza bikagwa mu nzira kugira ngo abagenzi badatambuka, ariko byo ntibibimenye. Sawuli rero yibwiraga ko Imana iranezezwa nuko yarokoye ibyo biduhagire, kandi Satani yamwigishije ko azajya bitambira Imana. Uyu Sawuli ntabwo Satani yari kuza ngo amubwire ngo ibi bintu uzajya ubirya, kuko Sawuli yari afite ibyo kurya bihagije. Ahubwo Satani yamushyizeho uburiganya, aramubwira ngo ibi bintu ureba bibyibushye uzajya ubitambira Imana. Imana itugirire neza. Nyamara mwibuke, hari umuhanuzi mu isezerano rya kera wahawe ibiguzi, we ni Elisa. Amaze guhabwa ibiguzi, ariko kuko Imana itari yamubwiye ngo afate ibyo biguzi, aramubwira ati nyakubahwa ibyo biguzi byijyanire. Ariko ngo Gehazi, hari abantu benshi bari gukora nka ba Gehazi, hari abantu benshi bari gutatira ubutumwa Imana itabahaye. Ubwo Imana yabahaye bakabugoreka kugira ngo bagire ibyo bageraho. Gehazi ngo yitegereze Elisa, abona ibiguzi bisubije uriya Namani. Agiye kubona abona yanze kubifata, kandi abona ni ibiguzi biturutse ku ibwami ahantu hakomeye. Avuga ati biriya biguzi uko byagenda kose, biriya biguzi birakomeye, birahenze. Imana itugirire neza. Ko byagenda kose ubu buhanuzi nimba umubwira uyu muntu byanga byemera arama amafaranga, arama ubutunzi, harahari bungeze, ukabicisha mu ruhande rwo kuvuga ngo ni ituro, ngo ugiye gutura Imana. Ariko ntabwo ari byo Imana yagutumye, ntabwo yakubwiye ngo uwo muntu mwaka ituro. Hari abantu nibyo bagiye bakizwa, Yesu akababwira ngo nimugende muture ituro, mwiyereke umutambyi ko mwakize. Ariko hari n'abantu bakize, ariko ntiyabategeka kujya gutanga amaturo. Wivangavanga ibintu rero. Ntabwo umwuka w'Imana nibyo ashobora kukubwira ko atura ituro, ariko kandi ashobora no kutabikubwira. Ariko we kuko wamenyereye kurya iryo turo, ugahora waka ituro kuko Imana yaguhaye ubutumwa bukomeye ku muntu runaka, ukirukanka ugatangira ukamubwira ngo ubu butumwa nguhaye ugomba gutanga ituro. Yemwe bakristo, yemwe bakozi b'Imana, mugiye kugwa aho ngaho bamwishakira ndamu baguye, kuko iyo niyo nzira baguyemo. Urwo ni urugamba noneho rutangiriye mu kwishyira hejuru, ni urugamba rutangiriye mu kwigereranya. Mbese utangiye kwigereranya n'Imana. Ngomba gutegeka, si ngombwa ko Imana imbwira, nanjye hari ibyo ngomba kwishyira hejuru kwawe kugiye gutuma ujya ahantu habi. Wigenda gutyo, wigenda gutyo, wigenda gutyo. Gehazi aragenda afata bya biguzi, ariko atabitumwe n'Imana. Yemwe bakozi b'Imana, mwirinde cyane. Iki ni igihe abantu benshi bagwamo, abakozi b'Imana b'ibirangirire bagwamo. Ni igihe abantu buzuye umwuka w'Imana n'ubwenge bw'Imana, iki nicyo gihe bagwamo. Kandi kugwa kwabo kuba kunini cyane, kandi bakora bibi cyane, kuko baba bari mu rusengero, hari ibyo bigeze gukorera Imana, abantu babibaziho,
none ibyo ngibyo bari babaziho abantu nibyo bituma bayobya benshi. Mwitondere ibyo mukora, mwitondere ibyo muvuga. Niba muri gukorera Imana, mukora ibyo ibabwiye gukora, mwere kugenda mwikorera ibyo mushaka, kuko iherezo ry'uru rugendo ni ubugingo buhoraho. Ese twareba ijambo riri muri Matayo, ubutumwa bwiza bwa Matayo ibice 6, reka duhere ku murongo wa mbere. Haravuga ngo mwirinde ntimugakorere ibyiza byanyu imbere y'abantu kugira ngo babarebe, kuko nimugira mutyo ari nta ngororano muzagororerwa na So wo mu ijuru. Ahubwo nugira ubuntu ntukavuze ihembe imbere yawe nk'uko indyarya zigira mu masinagogi no mu nzira ngo bashimwe n'abantu. Ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Mane tugirire neza. Hano haravuga ngo menya neza icyo uri gukora icyo ari cyo, n'uri gukorera uwariwe, n'ibihembo agomba kuguhemba. Ese urajya kumwishyuza? Ese urategereza azakugenere? Ibyo nibyo ugomba kumenya. Ugomba kumenya ko niba uri umukozi w'Imana, ntabwo inshingano zawe ari izo guhembwa ubutunzi bw'aha muri iyi si. Oya, ntabwo ari cyo Imana iguteganyirije, nta nubwo ari cyo yaguteguriye. Injira mu buntu bw'Imana, injira mu gukorera Imana, ariko witondere uburyo ukoramo. Nugira ubuntu ubugire wiherereye. Mwirinde ntimugakorere ibyiza imbere y'abantu kugira ngo babarebe. Mwirinde ntimugahanga amaso mu by'isi kugira ngo mukore musarura ibyaha muri iyi si. Bamaze kugororerwa ingororano zabo. Wirinde rero utwo tugororano tw'udufatika, n'utwo Satani ari kugutanga imbere, n'utwo Satani ari kuguhagarika imbere kugira ngo utareba ibiri imbere byugiye gusingira. Arimo aragira ngo aguhume amaso. Twifashisha urugero rw'umuhinzi. Umuhinzi ashobora kuba afite uduheke 5 tw'impungure. Inzara ikamwitega, kuko abahinzi, abahanga mu guhinga bavuga ko igihe kitera cyo gutera imyaka kiba ari igihe cy'inzara cyane, kiba ari igihe cy'ubukene, kiba ari igihe kigoye. Icyo gihe rero nicyo abakristo benshi bagwamo, nicyo gihe abakozi b'Imana bagwamo. Noneho utwo tuntu twamara kumwitega imbere, twaduheke 3 akaturya, ariko akibagirwa ko ahazaza muri cya gihe bya bigori bizaba biri kwera azaba yashonje. Kandi ikigori cye kimwe kikera intete zirenze imwe, kikera uduheke turenze kamwe, nyamara yari kurya 3 tugahita turangira, ariko agasaruramo uduheke twinshi cyane. Iby'Imana izabahemba nibyo byiza, nibyo binini, nibyo bigari kuruta ibyo muri gushaka gufata hariya. Kurwanira utwo duturu, kurwanira utwo dufaranga tudafatika. Ugashimishwa n'ukuri kwishyura inzu, ugashimishwa n'ukuri kurya, ariko nyamara ni igihombo urimo guhomba, kuko So afite byinshi mu kiganza cye byo kuguhereza, byakuteganyirijwe. Ariko ikibazo, aho ugira ngo utegereze ibyo So arimo akuzanira ngo aguhereze, ahubwo urimo uragenda mu bantu ugoreka ubutumwa bwiza kugira ngo baguhereze. Niyo mpamvu abantu benshi bava mu byizerwa nabo ubwabo batabishaka. Icyambere, niba unyatse amafaranga cyangwa nkakwaka amafaranga,
hari ibyo ntazakubwira, hari ibyo Imana izambwira kukubwira simbikubwire. Bitewe n'iki? hari ibyo ndi kugusoromaho, wowe uri kuyatanga uri guhomba, nawe uri kuyakira uri guhomba, muri guhomba muri babiri. wowe unyumva ukaba udakoreshwa ibintu ubwiye, wowe unyumva ukaba watumweho, witondere ibyo ukora ejo nawe bitaza kukuberamo igihombo, kuko hari ubutumwa yari bukubwire bwo kugira ngo buguhindure muri uru rugendo, bugufashe kuzagera mu bwami bw'Imana. ariko kubera ko ubwo butumwa bwagoretswe kandi bukaba bugoretswe kubera wowe, witondere ibyo uhitamo, witondere ibyo utanga, witondere ibyo usabwa. banza umenye aho bituruka, n'iki gituma mbikora ibi. Mana itugirire neza. dufate urugero ku muntu w'umucuruzi, ntawe ubutumwa ndaje ndabumubwiye, ndakubwiye ntura ituro, ni wenda ufite ibicuruzwa bikeya, ufite amafaranga atari menshi cyane, ufite igishoro kitari cyinshi, kandi untura ituro rifatika. ndaje ndabikubwiye, nawe ukoze mu giseke cyawe ukuyemo 20,000 kandi ushora 30,000 cyangwa 40. iseta ufite amafaranga uyishyura tayari, ubwo nyine watangiye guhomba. ubwo ni ukuvuga ngo uhombye kabiri, uhombye mu buryo bw'umwuka ndetse uhombye no mu buryo bw'umubiri. mwitonde cyane. ntabwo Imana, ese n'uburi iryo turo biragenda gute? bivuga ngo ntabwo ubutumwa uri bubwumve ko nta kintu ufite, nyine nta turo ufite. kandi Imana igusha imvura ku babi n'abeza kugira ngo bose barusheho kugira icyo bahinduka. hindura iyo myumvire yawe, hindura izo ntekerezo zawe, utaza guhomba kabiri. wowe utumwa n'Imana, hindura imyitwarire yawe kugira ngo utaza guhomba kabiri. urahomba ubugingo buhoraho, uhombe n'imigisha Imana yari igiye kuguhereza, urabuhombye kabiri. ngaho duhe ku buhamyaho gato. hari impano wari ufite, ariko zimwe wagiye uzamburwa, watangiye kujya uzamburwa, wari ufite impano zo gusobanura, wari ufite impano zo kwerekwa, yishurirwa, wari ufite impano zitandukanye, ariko bitewe n'uburiganya utangiye kujya ugira, zimwe urimo uragenda uzamburwa, urimo urarota inzozi ukazibagirwa. burya jya umenya ko hari akabazo gatangiye kubaho mu rugendo rwawe. tangire wisubireho, utangire wisuzume, ejo utaza guhomba kabiri. iri jambo rero twasomye ryatubwiye ngo niki ntakoreye uruzabibu rwanjye nagombaga kurukorera, nimudukize njye n'uruzabibu rwanjye. uru ruzabibu naruhaye intwaro zishoboka, naruhaye inkomezi mu rugendo, ngira ngo hari icyo ruri bugereho, ariko kugira ngo rugikoreho rukigereho, ahubwo rutangira kugenda rujegajega, rutangira gukoresha ubwenge rutakoresheje kera. nyamara ijambo rikakubwira ngo umuntu wese amere nk'uko yari ari agihamagarwa. icyo gihe ahamagarwa yari afite ubutumwa bw'umwimerere, ariko nyuma yo kwegera imbere atangiye kugira ubutumwa butari ubw'umwimerere. ravuga rero uburyo mwitwaraga mugihamagarwa, mugikizwa, mucunge neza niba ari ko mukigenda. Imana iduhana umugisha kandi Imana itugirire neza. here kubaho kurangara kwawe,
utaza kunyarugugwa, utaza guhomba, utaza kubura ibyo wari kubona. Agasuda TV.